Am gau. Am gau. Nu, Nesoa kuya mizo weto za ukareba no mfuka wose ugakura mu kareba. Stars is love. Naririmo nago ndi kuryumba mu naririmo. Andawe. Namwe kofe. Karya njewe. Mu mwaka umwe magara atatu ruko mana. Ibi ni igikokoro mana njewe. Umurafashe iki nkawe ko? Komeza ushakashakira n'ahandi hose. Ukuramo niyo shati no muri box amahu hagere hose. Chambabare ubwo byuri kumwira hano hose nashake none rakanguye muri chaturebe ubwo zuburya barimo ako naririmo na notes nashake no muri bogisa ndego tunaryo ari dukoye koko wege no kuzumbiza naje bundi ibaza amafaranga mu mbye mu mwaka urayaza ambo none ngiye kukugira inama nziza urumva rero reka tujye kwa sarongo kuko sarongo ikintu cyose kibuze ahita kigarura vuba vuba niyo nama ngiye numva nakugira rahira vugisha ukuri uri kuvugisha ukuri sarongo ngo watuye hehe bahise urishuwa kuba itwari tu ndahita ndibona batwarizane tugiye none ahubwo tugiye none abataragera kure kuko rigeze kure sinankiribone amgao karabuza amafaranga yo kwishyura inzu none turayabonye se sheri yamudoka ambwiye ngo uzahingura kutari wahingurira sheri imodoka nzayikugurira gusa ko nyengiye kuzakugurira ariko nyine kugiye ujye kuri regime ugende nyine ugabanuka ubuke urebye nyine ariko nyine mbifite muri gahunda tu nzahanabikora rwose sibyo byiza se ariko ndakugurisha ariko reka mbona abakiriya bure turambona wagare ndakugurisha urambona ndetse mbona abakiriya kigufuri na mwibye a few moments later ndashaka mo ibihumbi ijana nka data kresi tuwe kongo n'indozi uko imushubati bamufunze bikira mariya iri gare ibihumbi ijana iri ngiri shari ndebera nawe gare umuntu ari kugura koko ibihumbi ijana ibihumbi ijana ni menshi nawe ni muri akabye fata ibihumbi mirongo itanu aha ibihumbi mirongo itanu mirongo itanu rwose ni ukuri kw'imana kiriziye imwe ibyo mvuga ni bimwe ni ibihumbi mirongo itanu bifata uvuge tuyaguhe Mirongo itanu urafite? Urafite? None se mbona. Zana hano inote. Abana bo nabo rwose nibigerageza nkamara. Zana hano inote ariko. Amafaranga kandi njya guhanza. Zana hano inote. Ariko sinka n'ikibazo rifite ubu ngubu uraka ndebe. Sundi uno muntu. Yari. Cyari rinzi zajya gutura hasi. Mana. Yesu we ba ma ese nkani yose. Yesu we. Mana urengera abajura gusa.